muhaye kaze na none kuri Bansi de Life TV. Wino amwanya mwiza mumenyereye tubageze yiganirwa bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uwimuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda uruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kwana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Tugiye kurera hamwe ikintu abagabo batinya iyo bashaka kwinjira mu mubano n'umugore bakunze cyangwa n'umukobwa bakunze. Ujye ugira gutya ukabaza umugabo ese mu buzima mu mubano n'umugore utinya iki? Umwe arakubwira ngo ntinya umugore w'amafaranga. Undi akakubwira ngo ntinya umugore utinda gutaha. Undi akakubwira ati ntinya umugore w'umunyamahane. Undi akakubwira ati ntinya umugore utita kubana, utita ku nshingano z'urugo. Ariko nyamara abagabo benshi aho bava bakagera bagira ibintu byinshi batinya. Ariko ikintu kinini bahuriraho ni ikintu kimwe cy'ingenzi ngira ngo abagore n'abakobwa murimo murambagizwa mu gihe agaciro. Umugabo ikintu cya mbere atinya ugomba kumenya. Mbere yo kugira ngo ukimenye ugomba kumenya ikintu cyabasha gutuma umubano uzagirana n'uwo mugabo utinda cyangwa se ukamenya ikintu cyawurangiza. Kugira ngo umubano w'umugabo n'umugore ube mwiza nuko umugore agomba kumenya ikintu kibasha kurangiza. Badamu bakobwa mubimenye, ikintu kimwe cy'ingenzi mu bintu byinshi abagabo batinya umugabo wese atinya ni ugutakaza ubwigenge bwe. Abagabo batinya ibintu byinshi cyane mu bagore, ariko umugore wa mbere ubabihira, umugore wa mbere ubabihiriza ubuzima bwabo bwose bagahora bigunze bakiga amahane cyangwa se bakiga guceceka ni umugore ubabuza ubwigenge. Rera mu mubano ikintu cya mbere umugabo agukeneyeho mukobwa mudamu akwiriye kumenya neza yuko utaje kumubuza ubwigenge bwe. Ugomba kumwereka ko ubwoba afite na shingiro bufite mugitangirana umubano. Ni ngombwa rero kubasha kumubwira ko atari ngombwa ko buri gihe akumenyesha aho agiye n'ibyo agiye gukora, abagiye kureba niba ashaka kuba wenyine cyangwa niba ashaka kubana n'inshuti. Nabwo ari ngombwa ko yisobanura ukamwereka neza yuko igihe cyacyo cyose azaba akeneye ko ari kumwe n'inshuti cyangwa kuba ari wenyine cyangwa ahantu ari hose yajya ubasha kubyumva. Nabwo akeneye ubusobanuro buriya icyo gihe cyose umubwiye gutyo umugabo ahita yumva neza yuko utazamubangamira. Iyo umubwiye ibyo biramutungura kuko akenshi abagore bakunda gufata abagabo n'ingaruzwa miheto zabo. Ibyo bimubwira ko mu mubano wazagira uzabasha kumwumva ukamutega amatwi kandi uzaba woroshye ko wabasha guhindura ibitekerezo kandi akabona yuko atari nk'abandi bagore bose banyuze mu buzima bwe cyangwa abandi bakobwa bose banyuze mu buzima bwe. Kubera yuko bahoraga bashwana buri munsi bagomba kumubwira ko n'ahantu agomba kujya adasabye uruhushya. Yaba ari kujya kureba inshuti, yaba ari kujya kureba umuryango, ahantu ariho hose umugabo agomba kusaba uruhushya. Rero igihe cyacyo cyose umugabo azumva ko utamuha ubwigenge umubano uzayiturangira hakiri kare. Abagabo benshi ikizakubwira yuko umugabo yanga umugore mubuza ubwigenge, umugabo ufite ubwigenge mu rugo ntabwo ataha kare. Icyo nicyo kizabikubwira. Aragenda akabiyo ngiyo akajya mu nshuti z'abagabo, akajya mu nshuti z'abagore ntabwo ataha. Nuzajya ubona umugabo yatinze gutaha nuzajye urakara. Bagore mwubatse nibo ngarukiyeho. Nubona umugabo yatinze gutaha ntuzigere utekereza neza yuko afite akazi katumye adataha, ahubwo menya ngo ni ikimenyetso simisiga yuko umubuza mahwema, umubuza amahoro, umucunga buri kanya nago guhumeka. Buriyo umugabo utakare ni ikimenyetso yuko mu rugo rwose ari ahantu agubwa neza. Abagabo bataha saa tanu, bataha saa sita, saa saba, bari mu bandi bagore, bari mu bandi bagabo b'inshuti, bari mu kunywa. Ni abagabo badafite umutekano mu rugo.
Niyo mpamvu rero badamu mugomba guha gaciro iki kintu. Ikintu cy'ambere umugabo atinya. Nukubuzwa uburenganzira. Nukubuzwa ubwigenge. Niba rero uri umugore ukaba uzi neza yuko uzabuza ubwigenge umugabo ugiye gushaka. Niba uri umukobwa ukaba uzi neza ko uzabuza umugabo ubwigenge ugiye kumushaka. Nakubwira ngo bihagarike. Banza wiga na kwikunda buri akenshi umuntu abuze undi ubwigenge kuko abatizeye iyo utiyizeye wumva neza yuko umugabo utamwizera bakobwa badamu mwumva iki kintu nubwo hari umugabo ushobora gukora ibi bintu umu ubwigenge ariko ni ngombwa yuko umugabo yumva yuko rwose afite umutekano kandi kuba yagiye si ikibazo kubera yuko umugabo yagiye akajya gukora ibintu bibi ubashije kuri umuntu uzi kwigana ushaka kubiyoberwa nubwo utamubaza uko areba nuko avuga biba bitandukanye rero inshuti zanjye birazira bikazirizwa kubuza umugabo ubwigenge kumubuza ubwigenge ku mafaranga kumubuza ubwigenge ku muryango kumubuza ubwigenge ku nshuti kumubuza ubwigenge kuba baziranye ntabarebera igihe ashakiye ubu nimo kumubangamira niyo mpamvu rero igihe kimwe iyo abashije guca ikiziriko abasha noneho gukora ibintu bikubabaza umugabo iyo wamuhaye ubwigenge agakora ibintu bibi kandi wamuhaye ubwigenge ubiba bifite ishingiro ufite icyo kuvuga ariko se umugabo nta mahane yaguhaye nta kintu kibi yakoze ahubwo wowe ko yakudatekanye muri wowe ukumva nta mahoro ufite ukumva ko umugabo yagenda akajya mu bagore yagenda akajya mu bakobwa nubwo yaba ari mu nshuti z'ukumva yuko ari mu bagore n'abakobwa niba ari kumwe n'umuryango wiwe ari kumwe n'abagore n'abakobwa niyo mpamvu rero kuba utamuha ubwigenge aziga indi mico mibi aziga izindi ngeso mbi abakobwa n'abadamu mufite izo mpano zo kuba mudatekanye ni mwebwe muzatuma abagabo biga irindi mico umugabo yatashye kubera ko nta mutekano ufite watangira kumwihobereshwa wumva amaparufe y'abagore yahobeye ibyo bintu ni ukumubuza ubwigenge ngo ntazavugisha umugore cyangwa umukobwa nongeye mbigusubiriremo umugabo ashaka gucomoka n'ubundi aracomoka nta kintu na kimwe wakora ngo umubuze gucomoka ariko iyo umuhaye ubwigenge ukamukunda rwose akabyiyumvamo abasha kudacomoka kandi yanacomotse yaba ari ingeso afite nayo bitapfa gukora yuko ayireka ku kanya nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza uramenye utazacumuriza umugabo wawe gucomoka kubera yuko utamuha ubwigenge niba mu rugo azi ukamwakiriza amahane cyangwa se n'ibindi bintu mubaza ibibazo byinshi nkaho uri umugenzacyaha cyangwa umushinjacyaha aziga kugenda atinda iyo ngiyo none ubwigenge bwe azajya abanza aburye muri ayo masaha mutari kumwe nagaruka arabizi neza yuko utapfa kumurekura uko wiboneye rero inshuti zanjye kwinda biruta kwivuza uramenye bisubiremo ikintu kimwe mu bintu abagabo benshi batinya ni ugutakaza ubwigenge utakaza ubwigenge abubujijwe n'umukobwa abubujijwe n'umugore kandi akunda yahisemo rero inshuti zanjye kwinda biruta kwivuza uramenye ni ngombwa yuko mu ntangiriro z'umubano agomba kwiyumvamo kuri umuntu uzamwumva uri umuntu utazamuzirika uri umuntu mbese muzicara hasi mukaganira ku bintu byose bitandukanye aho kujya ngo ujye ufata icyemezo sinshaka kujya aha sinshaka kunywa ibi sinshaka kurya ibi sinshaka kuvugisha aba sinshaka kujya aha ngaha ibyo bintu byangiza umubano n'umugabo ibi biri mu bintu biwurangiza vuba mwaba mwaranashakanye nago byamuryohera umubano wanyu ushobora kurangira rwose ujye wuzirikana yuko abantu bakora divorce baba bahari bakuzengurutse na garanti rero wakwiha mu gihe urimo kubangamira umugabo umubuza ubwigenge n'uburenganzira bwe rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza ese hari ikintu ushobora kwambwira mu gihe ntavuze yakire muri comments niyo mushya kwica no kura like kwa subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibyigisho cyo tunabavandimwe igice cyo kwana namwe no kumwe na Edo Hotel wimuwe naho butaha muri video ikurikira bye bye.